Hey, turagatangira, dutangirira hakuno ku musore uri kwirukanka cyane, ubona ko wagira ngo afite ibintu bimukurikiye, ariko ntabwo tuzi. Ari kugenda areba ku isaha cyane cyane, igihe kirimo kiramusiga. Hano hari uri guca n'akamishi, noneho agiye kongeza ikintu bita isigara, ayigenda yikurura gake gake, ahita ayikoma ku munwa, aratangira araroringa. Nyuma y'iminota mikeya cyane, wa musore akirukanka uri kubagaho, urabona ko ari ku kiraro cya nuza kiri ahantu kimwe cyo kororoma. Wa mukobwa we isigareti niho yari yicaye ategereje za, ubona wagira ngo ategereje gari ya moshi. Bahise bamubwira ati: "Abategereje gari ya moshi, mwe mwiteguye, igiye kuzongera mu kanya gato." Umusore ndamo kwirukanka agenda agahekera n'igisezera, ubwo wagenda yirukanka, noneho gari ya moshi urabona ko yari ihageze. Umusore nawe ari kwirukanka asiganywe n'ibihe, arebe ko byibuze yafatira gari ya moshi rimwe n'uriya musisita. Sinzi ngo bapfana iki, bapanga iki. Icyo nzi ko nuko mbona wagira ngo tayari bagiye kujya hamwe. Umukobwa gari ya moshi yarayinjiye, gari ya moshi igiye gutangira, umusore yaragezemo. Umusore urugi rwarikinze, rukimara kwikinga atahi sinjye wabona amageze. Umukobwa yaramwitegereje, aramwenyura. Umusore yaraje yicara impande ye. Umukobwa akimureba ati: "Hi, hi, meze ute, meze bon." Ubwo ibyo umusore abizi, ntiyari atuje, nashyize umwuka hamwe. Umukobwa ati: "Se yari igusize?" Umukobwa ati: "Ah, yari nziza, ariko ntaribi." Ati: "None se weho nawe yari igusize?" Ati: "Wapi, jyewe nari nahetegereje, ngendeye mpagereye igihe." Umusore ati: "Ok, wewe wahagereye igihe, ntaribi, nanjye ubwo tuyirimo, urugendo rutubere ruzima." Umukobwa yaritegereje, atangira kwiyumvira. Umuzungu ati: "Ariko nakubaza?" Umusore ati: "Baza, narebe nyine, ushaka kumbaza iki?" Umukobwa ati: "None nitumara kuva kuri iki kuva hariya duhagurukiye, ikindi cyapa cyo twongera kugeraho ni iki?" Umusore ati: "Ikindi cyapa twongera kugeraho si ubwo cyaba ari Karuruma? Wapi, nako iki kiri mu ntara y'Amajyepfo, ni mu Gashyitsi." Ok, umusore nyine aba aramurabuye, ariko ashidikanya. Umusore, umukobwa arabyumva, yumva ko kamubekeye ari akaginga, ariduriza nyine. Umusore nawe akomeza kumwitegereza. Nuko bahise bagera aho bita mu murenge wa Nyagisozi, niko bahise bambukira aho. Umusore ati: "Ariko ko hari ibintu ndi kumva, none uzayambo warinze." Ati: "Nawe urumva umeze neza se cyangwa?" Umukobwa yamwitegereza ati: "Jyewe." Umusore ati: "Jyewe nakomeje kubangamirwa." Umukobwa ati: "No question." Bagiye kutwereka noneho ukuntu bakinnye kano filime kariya bari batweretse inuzi impinduro nyinshi. Byatangiye yirukanka areba ku isaha, akomeza kwirukanka, agenda ahita aribwo yahuraga n'abakobwa. Abakobwa baravuga: "Iki ni igisazi se?" Ahita avuga: "Mumbabarire, nanjye ndimo ndihuta." Ubwo yageraga ku kiraro, akigera ku kiraro arabanza areba gare ya mosha. Akigera kuri gare ya mosha yasanze imusize. Ibi ntabwo twabibonye, sinzi impamvu bagashyizemo. Ubwo ikimusiga, yumvise ananiwe, atekereza kuba yareba aho yakisutararira. Gusutara ni iki? Ukwicara. Ubwo ahita ajya kwicara. Akicara, ibi bintu ndakeka mwabibonye, kaka menshi wa musisita wacu yataye yagashyize hasi. Umusore yahise agatora, arakitegereza. Kukitegereza, aragapfundura mo gakeya, ahita asa n'ukakije, ariko ntabwo yakakije nyine, yaragapfunduye. Tugarutse noneho mu kanayiti aho umusore yari aryamye saa 1 za mu gitondo. Phone yaramuhamagaye. Ikimuhamagara ni uko yahise ari mu biroro, ariko nta kundi yari kubigenza, yagombaga kubyuka akajya gushaka icyo abana barya. Ba yahise ajya mu kazi, ahita ajya kwibera ku kiraro, ahita wa mukobwa nibwo yatwikaga isigareti. Aha babidusubije inyuma mani ya yahise ashyira akamenshi ke hasi. Akigashyira hasi, wa musore yaraje aba yicaye impande ye. Umukobwa mu kwitegereza yumva ijwi rivuga ngo: "Abantu mwateze gari ya mosha, mwakihangana mukajya hafi y'umuhanda." Umukobwa yasize ka kameshi, umusore yaraje aragatora. Mu kugatora ati aha, araza aramwegera ati: "Excuse me, mabuja, nyine mwari mutaye akameshi kanyu." Ati: "Oh, thanks, urakoze." Umusore yahise amuha akameshi ke, nuko ahita avuga ati: "Thank you too." Ahita ahindukira aragenda. Umusore, umukobwa nawe ategereza gari ya moshi. Umusore kubabona agenda atagenda ati: "Bebe, bebe." Kifasta fasta. Nuko twasize bose bahagaze imihanda, baparitse ibyapa nka sonatube, bategereje gari ya moshe ngo iba yabajyana mu gakiza bagiyemo. Iyi filime twarebaga bayitaga Breathing Flames. Ni ibintu uri aho utamenya. Reka duhure mu kanya mwana, reka duhure mu kanya. Turi groupe ikunzwe cyane, turi groupe yubatswe n'abakinyi bake. Twakoze filime bita Akaje Buba ku gice kimwe kugera ku cyamunani wabisanga.